menye mutagatifu menye mutagatifu Kosima na Damiani mutagatifu Damiani ni murumuna wa mutagatifu Kosima akaba umurinzi w'abatanga imiti se ubabyara yari umuntu ukomeye ubashwe kandi akaba yari umupagani ariko amaze kubyara Kosima na Damiani yakiriye inkuru nziza aba umukristo hashize igihe gito ya isafa abo bana barerwa na nyina witwaga Theodote uyu Theodote yari umukristo kazi kuva kiri umwana abo bana yabareze gikristo bageze igihe cyo kujya mu ishuri bizumenye busanzwe abandi bana bigaga icyo gihe ariko hashize igihe gito babivamo batangira kwiga ibyuvuzi Kosima na Damiani rero bari abavandimwe bavukiye mu gihugu cya Arabia ariko baje kuba mu ntara ya Sirisiya ahitwa Egayo ubu hitwa Ayasha ku nkombe y'inyanja ya Mediterane akaba hari mu ntara ya Siriya yari yarakoronijwe n'abaromani aho niho bakoreraga umwuga wabo wo kuvura bakeka ko bari impanga bari abakristo bakunda Imana byahebuje kandi bakagira impuhwe umwuga wabo wo kuvura watumaga babona aho bahera ngo bamamaze inkuru nziza kuko mu kwitegereza imibiri yabo bavuraga babonaga uko begera roho zabo bantu babaganaga maze ijambo ryabo rigakora ku mitima yabo barwayi bagahinduka bakemera ivanjiri ingabire y'Imana yafashaga muri uwo murimo wabo wo kuvura ku buryo bakoraga ibitangaza abarwayi bagakira ku buryo bw'amayobera ibyo byatumaga abarwayi baturutse impande zose baza babagana kugira ngo babakize ibyo byago byose n'indwara z'akarande ndetse n'izidakira nta munsi n'umwe warangiraga batavuye indwara itarashoboraga gukira bityo abarwayi bihebye bagasubirana ikizere abo batagatifu bombi bakizaga impumyi ndetse n'ububasha bwabo bukarenga ibigaragara ku buryo amashitani menshi yavaga mu bantu agahunga ibi byose kandi babikoreraga kubera gukunda Yesu ntibigeraga bakira amafaranga cyangwa agahimbaza muski kuba bataremeraga kwakira amafaranga igihe abarwayi baje kwivuza byatumye abantu benshi bakira ukwemera kwa Gikristo kuri iryo kuzo bahabwaga n'ibyiza bakoreye abantu hagombaga kwiyongeraho ikuzo ryo gupfira Imana igihe habaye itotezwa ry'abakristo ku ngoma ya Diocletian bombi barafashwe barafungwa bakaba baragambaniwe kandi na bamwe mu bo bari baravuye bibagiwe neza babagiriye umunsi umwe babareze ko bagomesha rubanda kandi bagatuma ibigirwamana bibura abayoboke bafatiwe mu ntara ya Sirisiya bafatwa n'uwitwa Riziyasi wari perefe w'umugi ategeka ko babagirira nabi cyane kugira ngo bakane ukwemera kwabo babagiriye nabi cyane kugeza ubwo babagiriraga nabi ubwabo barushye ariko muri ubwo babare Kosima na Damiani ntibahwemaga gusenga Imana kugira ngo babice baveho babajyanye ku nkengero y'inyanja babahagarika ku rutare rurerure rwari ku nkengero maze babaroha mu nyanja ariko marayika w'Imana arabasama ntibagwa mu mazi ahubwo abajyana ku nkengero nziza ndetse bana bajugunye mu itanura ryaka umuriro ukaze ariko bagezemo baritemberera boshye abantu batembera mu busitani bw'indabo nziza nyuma y'ibindi bigeragezo byinshi perefe w'uwo mujyi ategeka ko babaca imitwe bazize rero ko banze guhakana ubukristo bombi bahowe Imana ku ngoma y'umwami w'abami witwaga Diocletian ahagana mu mwaka wa 333 abo batagatifu bombi bahowe Imana umunsi umwe Papa Felix wa kane ni wubakishije kiliziya nini ku mva zabo twiziza abatagatifu Kosima na Damiani ku itariki ya 26 Nzeri menye umutagatifu ni ikiganiro utegurirwa kandi ukakigezwaho nangira abakunzi Jean Dodier ndabashimiye mugire.